ni wewe tukuna taini jipe ya sako mutima leo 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 kola ni mana ya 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 utata tarasi ya ya turashimira umusaza wacu udukemurira ikibazo udukuriye nyatsata umusaza ninde umusaza yaragira mu Yesu umusaza simira ikonde ifuri yaguye kubera kudata vuye umusaza ninde n'Imani yakwe umusaza ushimira ni umusaza kagame umusaza kagame ni udufashije kugira ngo dukure sadati umubyeyi wacu uri muri mwe aturagara bidukwira mu gihe nyacyo ubundi ni ubujya twebere tuvuye mu gihe nyacyo yari imbere kuri umufana wa peri ariko shyigikiye Rayon Sports sadati yegure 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 abeho abeho nibyo bamweguze tuzahure dukine tunganye neza badutsinde cyangwa tubatsinde ari sibo cyane imana ibifashe mu bareyo avemo cyane Bon, nitwa Boringo Sanka
karankaba ndu umukunzi wa Rayon Sports cyane haba mu Rwanda ndetse no ku isose nkaba ndi gikaka gikano cy'impfizi ntare zibona zigahunga ibikona bigakwira imishwaro wari warahiranwa gahinda n'ubuyobozi bubi bwaranze Rayon Sports umwaka wa 2022 bwari burangajwe imbere n'ikinyoma navuga ko twa dufite umubeshyi muri Rayon Sports ari w'umuyobozi wayo mukuru bo aka kanya amarangamutima yanjye sajya kure kuko n'ubundi nahoranye icyizere n'ibyiringiro by'uko Rayon Sports izongera igasura mu murongo Rayon Sports ikongera ikabona ubuyobozi bwiza kuko kwamaze kubona ko Rayon Sports yobowe nabi dukomeza tugenda tudeklara benshi ntibabyumve ariko kugeza ubu ngubu tuzi neza ko hano muri iyi nyubako nziza cyane nyakwa Perezida wa Repubulika yubakiye Abanyarwanda kugira ngo ibe imyidagaduro nkeka ko agira ngo Imana niyo yamukoreshe kugira ngo igihe nk'iki ngiki ikibazo Rayon Sports ifite yifitemo ubwayo sinavuga ko ari ubundi bagifitanye ariho kizakemukira kubw'ibyo rero amarangamutima yanjye nkaba numva nishimiye kumva ko umuyobozi wa Rayon Sports yavanwaho akajya aho abayobozi babimerita kuko we ntacyo ashoboye muri aka kanya rero turi aha ngaha urabona ko hari abakunzi ba Rayon Sports bagiye batandukanye benshi cyane abamotari barishimye abanyamaguru baranezerewe muri aka kanya rero tuzi neza ko ibyishimo dufite ahanze n'amagamutima dufite nuko turi bwumva inkuru nziza iza ivuga ngo ubwari ubuyobozi bwa Rayon Sports burasheshwe ahubwo Rayon Sports igiye kwiyubaka bundi bushya yitorera abayobozi bamerita kuyobora Rayon Sports kuko abayobozi nyabo babasha gushimisha abakunzi ba Rayon Sports mu gihe twakumva inkuru mbi cyane ko tutayiteganya buriya nta ujyana umubyeyi kwa muganga ateganya ko yagwa akunda kandi nubwo yagwa akunda n'ubundi buzima burakomeza ariko inkuru mbi ntabwo yaba kumureye umwe gusa yaba kumubareye bose bakunda Rayon Sports nta nubwo dukeneye kumva inkuru mbi yo kumva ko Sadate akeyobora Rayon Sports Sadate afite akazi kenshi afite inshingano nyinshi ashobora kugenda akayobora urugo rwe akayobora kampani ze zimuteza imbere akareka Rayon Sports ikagumana bene yo cyane ko we nta nubwo tumuzi twamubonye twumvishe izina gutyo gusa ariko tuzi neza ko Rayon Sports ibyaye uyu munsi biri bukemuke kandi birakemuka neza cyane ko harimo abagabo babishoboye harimo abadamu babishoboye bari bubashe kurangiza ikibazo neza bakagishyira mu murongo kandi koko bakabona ubuyobozi bukwiriye ko ari bwo bukwiye kuyobora Rayon Sports twebwe Rayon Sports twumvise ubuyobozi bwa Sadate busheshwe nk'aba Rayon nta gikuba cyacika ahubwo twebwe turashaka kwibaka kugira ngo tudefende ibyo yangije byose turukeneye kurokrita abakinnyi dukeneye kongera kugura bushya abakinnyi twahoranye kugira ngo bagaruke muri ekipe yagurishije mu nyungu ze bwite n'ibibeshyo bye agenda tubeshya njye nkunda kumwita ko ari umugabo w'ikinyoma ntabwo mubeshyera nubwo umuntu amuvuga akamugeza mu nkiko nitegwe kuba nakwitaba nkagenda nkaruburana kuko Sadate aho abera ikinyoma yatwubakiye yatweretse stade ataratwereka ikibanza kuko burya iyo ujya gufata igishushanyo mbonera nuko ufite naho uzatereka iyo nzu ntiyabashe no kutubwira ati byibuze iyi stade ba Rayon tuzayubaka hano hejuru mu kirere cy'aho duhagaze ku bw'ibyo rero nabonye ko yazanye ikinyoma muri Rayon Sports kugeza na n'isaha rero njye nk'umu Rayon Boringo mba mbona ko kugenda kwa Sadate ntacyo twahombaho n'ubundi nta nyungu ibyo yatuzanye n'ibihombo twarabibonye bo isura Rayon Sports buriya Rayon Sports ihora ari Rayon Sports Rayon Sports ntibavuga ngo ntifite abakinnyi turabizi neza ko abakinnyi beza yabagurishije nyine turabizi neza ko abakinnyi twa dufite twagenderagaho Sadate yabakuye maye ariko ndakumenyesha ukuri yuko abikira igitabo agaseka ngo baguze abakinnyi muri Rayon Sports ngo abareyo nabo basigaye ndakumenyesha ukuri yuko abakinnyi 11 baboneka bambaye ubururu n'umweru natwe turi muri stade turi abakinnyi ba 12 tuzi neza yuko Rayon Sports n'umwaka igomba gutwara igikombe kuko iyo turi mu bihe bibi nibwo tubona ibyishimo ubundi abareye ubu dukeneye ibikombe bibiri shampiyona n'icy'amahoro kujya mu matsinda byo n'ibisanzwe turamuka tujya mu matsinda n'ubundi twizana confederation cyangwa igikombe gikuru gikinirwa mu bijyanye n'amatsinda hari confederation cup hari champions league ibyo byose turabiteganya ko nyuma y'ibi hari umunezero kandi ngo buriya y'urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira muvandi njye ndi umufana wa APR FC ariko ndashaka kubwira abareyo bari hano bishimye
bishimira ngo Sadati ngavuye ku butegetsi ariko bari kwizera ko bakize igisebe kandi imbere yabo hari umufunzo abareyo na ubanga nibakomere ejo niduhura n'abatazagira icyo bitwaza bavuga ngo Sadati ngo nibindi bivuze ngo baguze imifungo ariko bazi Jacques uri hari ya Jacques Tuyisenge ejo bundi turaje tubakubiturunganda za tarisisi banyandwe bavugaga turaje nanone bigaragare ko nibakire bakire Sadati baza nawe nibazo bashaka ariko mu kibuga hose tuzabigaragaza murakoze cyane Ariko shigikiye Rayon Sports Sadati yegure yegure yegura beho aveho nibyo bamweguze tuzahure dukine tunganya neza badutsinde cyatu batsinde ari sibe cyane Imana ibifashe mabareyo avemo cyane Breaking news Sasta zamanwa abaye kuri Kigali Arena hano asohotse itangaza makuru ryahageze abanyamakuru bahageze abaye ikintu gikomeye cyane muri aya masaha bareho ahantu mu gihugu bari no mu Rwanda naho bari bose bishimye n'abaturarwanda bose bose barishimye n'abatayifana nabo bishimye Kiyovu mukura Kiyovu agashanya breaking news yabaye akakanya n'ashimira umusaza niko komite yabayeho turashimira turashimira umusaza wacu udukemuriye ikibazo udukuriye inyatsi Sadat ndabivuze imvura dore iraguye imvura dore imvura iraguye imvura iraguye kubera Sadat avuye ni Imana yatwe Perezida Kagame Kagame ni we udufashije kugira ngo dukure Sadati umubyeyi wacu n'ubundi buri gihe byose aturebere ibidukwira mu gihe nyacyo n'ubundi ni umubyeyi aturebere dukwira mu gihe nyacyo dore ari imvura iraguye Abaye
ikintu gikomeye cyane muri amasaba rewa hano mu gihugu bari no mu Rwanda naba bose bishimye naba turarwanda bose bose bari naba tayifana nabo bishimye Turashimira umusaza wacu udukemuriye ikibazo udukuriye nyatsada. Umusaza ni nde? Umusaza ushimira ni nde? Umusaza ushimira ni nde?